promota n'umugabo wiwe bose baranabizi n'abari kusibye kwijisha. Yego so rero nyuma y'ibyo rira byiza byari n'ibintu bishimishije ntabwo byambabaje nabimubwiye n'igendo hirwe nzagushyikira uko nshoboye ariko kugaruka cancer bya ntabwo byanshimishije kabisa. Ntabwo byagushimishije kuvuga ngo ibyo uretse ko mfitanye ba mwana umwe ati niwe wancebeje undi ati niwe wancebeje turamenya niba atari yahinduka. Ese so wabanje mu biganiro njye mu biganiro njye mbona abantu bose n'amakomment kuri platform zanjye ngo wataye Miki mbona comment video nashyizeho uyu munsi aho kugeza ubwo kuri filime ziri kuvuga ku buzima bwanjye na Miki. So Miki rero wabikoze kugira ngo anyangishe abantu ariko namubwenge n'ubundi abantu basanzwe banyanga nabirenze. Ahubwo ukuntu bari kuza bavugamo ngo wataye undi mwana uragaruka namwe ngo mfite imyaka 19 kugira ngo abantu bumve ko namufatiranye. Inshuti yanjye ntabwo nigeze ngufatirana, urabizi ibyo wambwiye tutari kuvugira wenda tubyose Godfather ariko mu mutima urabizi icyo nakoze kirenze icyo uri kundeza akakanya ugaruka kunsabya mu bantu. Aya masaha ndababwiza ukuri ndashaka kugira ngo tuvanga nuko ntuza kiramana bitamukundiye ariko ndashaka kugira ngo bivanga navuga ko ibingibi ari ikintu gishobora gukurura ariko kidafite ikintu gishingiye twumvikana. Abantu barabana bagakundana igihe kikagira bagatandukana ariko hakabaho lack of kubahana no gutandukana mu mahoro in peaceful. Niyo mpamvu tumvikanye ariko mu kuba kuko abantu basangiye uburiri bagasangira umubiri ntabwo twebwe abantu bari hanze tuje kubota hano dufite abantu igihumbi bari kudukurikira mfite abandi amagana bari kuri Twitter na connectinze Twitter aho bari kudukurikira bari kubumva byakabaye ari by'agaciro mwa bantu mwe ibi bintu tuvuye anga regis mbere yo kumanuka tubirangije Godfather sorry so kuguca mu ijambo mvumamagaye Kira yego araje